Nk'ubu koko umuntu wakubonye ujya kugura isutiye ubu yavuze ngo icyo koko kiri mburira ubwiza ukuri. Sha, nanjye narebaga nka mbega urubwa. Ndapfuye. Ese ubundi wagiye hariya mu cyumba ukajya kwipima, tukareba ko ikuberaga ibi? Mbabarira cyane, ndabyipimira mu cyumba cyanjye ngeze iwacu. Uko ubishaka mukunzi. Kandi wakoze cyane kungurira imyenda yo kurarana, wabimenye ko imbeho bimeze nabi. Aho ntutekereza ko iyo mbeho ari wowe wenyine igeraho kiri? Nawe se kugeraho we? Ceceka sha, ni ukuryama amavi umuntu akayahuza n'akananwa. Tekereza ko nanjye ari uko ndara. None se yagiye? Karame kiri. Mu mpano za Saint Valentin, wambabariye uyu munsi ntutahe? Ngo? Nukuri ndumva utataha. Ako Mana yanjye, ese ubwo ko mba naje ahahabona rubanda rwose rundeba, ubu ntasohotse koko bwacyo nkura ari izihe Nyarurembo? Hari uwo bireba se yagiye? Reka turi bakuru. Mbabarira cyane kiri, niba ushaka ko nguha umwanya wanjye nk'uko uwushaka, ugomba kugira icyo ukora nawe. Ikindi kirenze kuba ngukunda ukaba unkunda ni ikihe yagiye? Ariko tubiziranyeho hagati yacu kiri, urumva n'umuryango wanjye urabikeka, ariko ntawe ubizi, ntubizi pe. Eee, mama wawe arabizi, Shyaka arabizi, Devota arabizi. Ibyo bazi ni amagambo atagira ibikorwa kiri. Ngo iki? Kugira ngo bamenye ko ibyo twababwiye ari ukuri kiri, ni uko wasaba ukanakwa, urumva nibwo wakwitwa umukwe mu muryango wacu, nanjye nkitwa umukazana mu muryango wawe. Tumva ubifashe nk'aho nkubutse kuba ngusabye kuraragiye. Chris ko ntacyo avuze kuri iki gitekerezo cya Nyesi? Ubundi se Nyesi we yemeye ibyo Chris yamusabye? Ntuzaciwe n'ikiganiro Urunana cy'ubutaha.